Ubwonko burekera kungura ubumenyi cyangwa se kungura ikintu gishyashya mu gihe nawe ubwawe utizera neza ko wakora ikintu gishyashya. Ukwizera kwacu niko gutuma n'ubwonko bwacu bushobora gutekereza ku nzira yatugeza ku nzozi zacu. Aya magambo ntabwo ari ayanjye bwite, ni amagambo y'umukinnyi ukomeye mu ruganda rwa sinema, Arnold Schwarzenegger. Ni Umunyamerika wafatikanyije akazi gakomeye ko mu isi ya sinema, akanabivanga no gukora politiki. Uranyemerera nifashisha amagambo yamenyekaniyemo cyane, kubera ko yagiye avugwa na Bwana Schwarzenegger, ariko akanamenyekana kubera ko mu kuyavuga byabaga bijyanye no kwizera ko ibitekerezo bye bibumbatiye aya magambo aribyo byashoboye kumugeza ku nsinzi yagiye ageraho, nk'uko turi buze kubibona. Kuri ubu ngubu Arnold Schwarzenegger ni umugabo w'imyaka 73. Ubwo uyibara uhereye mu mwaka w'1947 yavutsemo. Kumureba mu gihagararo, aracyakomeye binyuranye n'uko imyaka ye yamukwereka. Nyuma yo kwitwa n'ababyeyi akanabatizwa mu idini ry'Abakatolika, yiswe Arnold Alois Schwarzenegger. Yavukiye mu gace kitwa Tal bei Graz, ni muri Autriche. Ise yari umusirikare mu ngabo za Autriche, ariko ibyo ngibyo ntabwo byabujije nyina kuruha. Mu magambo ye yagiye avuga mu bitangazamakuru bitandukanye yabaga agiranaga nabyo za interview, yavuze ko yaje kubabazwa n'uburyo yakundaga kumutoteza ko nta gikundiro afite, aho ndetse se yakundaga kumubwira ko yacuramye imisatsi, ndetse ngo akaba atazigera abona umukobwa umukunda. Aya magambo yamucaga intege. Kimwe mu byo se yamukoreye Schwarzenegger avuga ko atazigera abyibagirwa ku mutima we, ni umukandara se yakundaga kumukubita. Amagambo ye menshi ntagaruka ku kuvuga ko gutsindwa k'umuntu bituruka kuri we cyane. Avuga ko imbaraga za muntu zidaturuka mu gutsinda kwa buri munsi. Kuri we ntabwo ubuzima bugizwe n'insinzi buri munsi bushoboka, ahubwo ngo akababaro waterwa na échec ya none cyangwa se ibindi unyuramo bikugoye nonaha nibyo byagutera gukomera kuzagera ugeze ku nsinzi yindi. Schwarzenegger afite imyaka 6 nibwo yarose kuzaba igihangange ku isi. Ahangaha nibwo yatangiye gutekereza ku buryo yazagera cyangwa se ku buryo yazakabya inzozi ze. Icyakora ngo yabonaga ko azengurutswe n'ibibazo kurenza ibyamufasha kuzagera ku nzozi ze. Yababazwaga no kubona ubuzima nyina abayemo mu gihe se ari umusinzi, dore ko se ndetse byaje no kugeraho abasha kugirwa umu ofisiye mu gipolisi cya Autriche, ariko ibi byose ntacyo byafashaga kugira ngo nyina abashe kubaho ubuzima bumworoheye. N'ubusanzwe we yavugaga ko ntawe uhitamo gutsindwa, ndetse ko ari nayo mpamvu gutsindwa atari sakirirego. Icyakora ngo akaga byaba ari uguhora utsindwa buri munsi. Yaje guhindura umuvuno, maze ubwo yari ari mu nzira ava ku ishuri, yanyuze ku mucuruzi w'ibinyamakuru, maze agura ikinyamakuru cyari kirimo inkuru y'umukinnyi wa filime. Uyu nguyu akaba yari umukinnyi wa filime ariko agaragara nk'uwakoze umubiri. Amaze gusoma icyo kinyamakuru, yagikuyemo imbaraga n'ingamba zo kubyitoza. Gusa kuri we akagongwa no kuba nta muterankunga yari afite. Ubukene bw'umuryango still bwakomeje kumusonga kugira ngo azabashe gushapinga inzozi ze kugeza zigezeho, ariko yari abizi ko kwihangana wagirira ibikugoye ari kimwe mu byagufasha kugera ku ntsinzi. Urugendo rwa mbere rwamugoye nubwo yatangiraga kuyoboka za gym kugira ngo abashe kwitoza kubaka umubiri. Ntabwo yabashaga kurya neza nk'umuntu uri gukora imyitozo ngororamubiri imurenze, ariko akavuga ngo imyitozo ngororamubiri imurenze akora, uko yihanganira ni nako byabasha gukomeza kamere yo kwihanganira ibyo utari kubona kandi hari ibyo usabwa kugira ngo ubigereho. Gusa izo mbaraga ngo nizo zaje kumutera akanyabugabo. Kuri we ngo kuba yaragiye mu banyaruka mu gihe we yakambakambaga mu marushanwa, yabifashe nk'ibyamwigishije ikindi kintu gishyashya byamuhesheje ubushobozi bwo kubasha kwipimira ku bamuruta, yamwarota kuba ikirangirire ndetse no kuba yamenyekana ku rwego rw'isi. Amarushanwa yitabiraga, nubwo yatsindwagamo, ariko kuri we ntabwo byamucaga intege. Yari azi ko hariho umunsi uzagera nawe akaba ikirangire ku rwego rw'isi. Yego, yari atangiye kugenda agaragara mu marushanwa yitabiraga, nubwo atatwara umwanya wa mbere, akaba uwa kabiri, akaba uwa gatatu, ariko akizera ko igihe kizagera nawe akaba yatwara igikombe cyangwa se umudari ku rwego rw'isi. Mu ruhando rwa filime, gutsinda ntabwo byari bivuze ko atatsindwa, cyangwa se filime nziza yanamubashishije ku kuba icyamamare ntibivuze ko hatari izindi yagiye akora ntizinamenyekane. Iyo yateguye akayimenyekanamo, nayo ubwayo ntabwo ivuze ko kuyitegura yari agifitemo ibihagije byose. Urugero atanga ni ahagana mu mwaka w'1980 yakinnye filime yitwa Terminator. Iyi ngiyi yari iteganyirijwe ingengo y'imari ya miliyoni 6.5, ni ukuvuga asaga miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda. Ngo yari make ukurikije ibikoresho bari bakeneye, kuva ku gutwara abakinnyi, kubagaburira. ibikoresho bazakenera bakina, kuvugana nabo n'ibindi bitandukanye, ndetse n'aho gukinira, kuko naho bagombaga kuhishyura. Uretse kuba iyi filime yari ifite ingengo y'imari idahagije, ariko nta n'uruhushya rwo gushutinga bari bafite. Shooting permit ni uruhushya bazaga guhabwa na Hollywood, ntabwo bari barufite narwo. Ariko Schwarzenegger yabwiye abakinnyi kumanuka bakajya gukina. Mu gukina, wayoboraga abakinnyi, director, icyo gihe yasabye abakobwa babiri kugaragara bari muri iyo filime. Agace gatoya kagombaga gufatwa bari mu mukino, ariko bari mu modoka. Iyi modoka yagombaga kuba ari iyabo, naho itari iy'abo bakobwa ku giti cyabo, ariko yagombaga kuba ari iy'umushinga wa filime. Byari bibagoye kuko iyo modoka ntayo bari bafite. Ubwo babiganiragaho, bamaze kumva ibyo director wa filime abasaba, batekereje kujya ku muhanda bakajya bavugana n'abatwaye imodoka, ari nawe waje kubafasha kubona imodoka. Iyi filime yamuruhije gutya yaje kumugira ikirangirire. Ahangaha niho yaje kubonera bundi bushyashya ko ukuri ko kuba muzima aricyo gishoro. Yabonye ko icya mbere ari ukwizera, ubundi ukubaka umubiri wawe. Ubwo ni ukuvuga kurinda umubiri wawe indwara ndetse no kuwutereta mu buryo uba muzima, ukiyitaho, kuko byose bishobokera ufite ubuzima. Mu gusoza, avuga ko kugera ku nsinzi bitagombera kubona ikivunge cy'abagushyigikira. Si ngombwa kugenda ujenjese boshye utwaye amagi, ngo hari n'ubwo wagenda nk'ubeshya abakureba, ariko wowe ubwawe uzi neza ibyo urimo, kuko kugera ku nzozi zawe bitagombera kubanza kuzirotorera buri wese ukamubwira inzozi zawe, ahubwo kuzikurikirana utuje, ndetse bukaba n'uburyo bwiza bwo kuzazirotorera cyangwa se kuzazibarira abari bagukurikiye, ariko uri kubagezaho umusaruro wazo. Ni ukuvuga babwira imbuto zavuye mu nzozi warotaga kurenza kubabwira inzozi. Ngende twabavuga neza Jonathan, mugwize impagarike n'ubu.